gisagara nta kibazo gihe cy'amafaranga uwo murongo kandi ugume ariko kuvanga urashaka kuvanga ibyiza amata ukayashyiramo igitokozi amata rero ikintu cyose kigiye murakibona wizana nyirimana Fidele rwose meya wa gisagara winyobya mu buryo bukomeye cyane niyo mva none hatari n'umwuka mu mata bakini baragenda urazana intare munka ese wundi uretse kuba nyirimana ari izina ngo nshavu asigaraye ku izina izina yubatse kera wagize ngo we kera akiri muta taratangira kubaka ibigwi bamugenje nk'uko bagiye kugenza umutozo w'igisagara ubu yari kubyishimira ntabwo yari gushoboka so nuko uvuga umuntu niba ari gukwereka ko bishoboka aho kanya ari gutanga umusaruro kuki ushaka gutekereza ngo nyirimana naza arakemura ibibazo kandi first of all uwo muntu abakinnyi bose baramukunda uyu mutozo w'igisagara abakinnyi baramukunda nawe kandi baramukundira ko ababwira ibintu bagombaga kuba bazi ariko wenda batari bamenye ariko nyirimana wamugani ikiza cyabo ngo buriya niba bavuze ati turabizi ko Max ari hasi coach ntuduteze Max amakuru ye turayazi Saddam ntameze neza na nashishungo nyende umukinnyi wa president coach nta force yavuze ati anta simugenzi wacu dukinana ariko dukurikije uko ahagaze uyu munsi siwo kubanza uyu muvuna weka pembeni shyiramo kanaka niwe ukwiriye kumusimbura nta kindi ngo jyewe ngo ndi umutoza ngo niko nabiteguye ngaho ikipe iburira umusaruro icya mbere ni usanga ati uyu muntu nyamara kuri block ntabwo ameze neza ashobora kuba yababaye intoki ze zababaye musimbuze ushyire muntu kanaka baraza akamwongorera kanaka urabona ko arimo kudutsindisha iyo ni ikipe iyo ni ikipe nubwo ari gake cyane ibyo birya igihe umutoza afite ubuhanga abakinnyi bamubonamo nabo bakinnyi nabo azi kubona mu buhanga nubwo akinisha umukinnyi kubera ko ari umuhanga atari uko bavuga ngo uyu mukinnyi ni wa perezida kuko ibyo biraba biri mu Rwanda ati yazanywe na perezida ngo ni wa komite ngo ugomba kubanzamo ngo niyo azaba ari kumba ngo azabanza ibyo akenshi ibyo ikipe kandi iyo niyo ndwara bari gushaka kuzana muri Gisagara kuko ni ko kuri nyirimana bimeze ni it's a remotely coach ni remotely kuko perezida arambwira ati uyu nadakina nuzongeye no kugira ikintu mbwire mutsindwe ariko yakinnye ibyo ntabwo ari ibintu bikenewe mu ikipe iri kwiyubaka of course ikipe ni kwiyubaka wongeramo amaraso mashya mu bakinnyi igihe umutoza ari gukora neza ntabwo umuhindura ngo uzane umutoza wundi binagaragara ko naza bamwe mu bakinnyi beza bose baragenda ibyo bituma ko agiye kuza virusi impamvu batubwira ngo twambaze agapfukamunwa babanga ko ubuzima buzira umuze wari usanganywe covid itakwataga rero Gisagara niyambara agapfukamunwa ishyire ku ruhande nyine izi ikipe ntoya z'amashuri ya sekonderi izi ntoya nizo Fidele akwiriye kumanuka kujyamo akurira mutozo za peri y'abagore uko Mourinho uyu munsi nava muri Roma nta kipe ikomeza bimushaka uretse za Everton urwego rwa Everton zibi za munani za cyenda za cumi uko keretse nasezera gutoza ariko nta kipe ivuga ngo ndashaka igikombe cya shampiyona izabitekereza Mourinho ntibibaho buriya yitwa gukomeye ashobora kujya wenda nk'iwabo muri Portugal agatoza FC Porto wenda muri Portugal iwabo muri za Suwedi wenda ariko muri ziriya shampiyona eshanu zikomeye Ubwongereza Espanye Ubudage Ubutaliyani Ubufaransa nta kipe ikomeye ihagaze Mourinho ishaka igikombe ibyo byararangiye byo ntibishoboka za Monaco zina kamuhaye kanya umuntu wafata Paris Saint Germain akayitoza akayikina ishaka ni Zidane wenyine urwego rwa Zidane kandi Jose Mourinho aracyari mu rwego rwa ba David Moyes nubwo afite ibikombe ari gusaza ejo nubwo ari kuza imyaka 60 ntabwo we yiyungura urebye nka Carlo Ancelotti n'abatoza nubwo asaza mu myaka aragenda agira ibintu bishya ntabwo akomeza guheza inguni mu bya kera kuko urebye nk'uko Real Madrid kera urebye aba bana ba Vinicius Junior uburyo yafashe umupira uburyo muri Mediane Luka Modric ushaza akina ubona ko ariho tushaka Carlo Ancelotti kandi Ancelotti hari n'abandi bantu yigishije ukabibona yigishije Zidane aramubwira ati nkore Champions League ubushobozi bwawe rwose ikipe wayibyimye nyine agiye aragenda twara Champions League eshatu zikurikiranye kandi yaramusize amwungiriza ari bwa gitangira kariyeri y'ubutoza bivuze ngo ntabwo ari ati ibintu wambonye ikintu gusigira ibintu wambonyeho biza gufasha Jose Mourinho ntarakora umutoza n'umwe witwa Luis Faria wari umwungirije yagiye gutoza muri Portugal ikipe ubibanza iri ku mwanya wa 14 hafi aho ngaho mu cyiciro cya mbere ntabwo nyine kubera ko Jose Mourinho ari umuntu ukora ibintu bye ashaka wowe ukaba uwatuma mu byo
ashaka bikeya biragoye ko wamwigireho cyangwa se yakwigisha. That's why nubundi ku ikipe itagura abakinnyi beza itatanga amafaranga menshi ntabwo Jose Mourinho yatanga umusaruro, biragoye. Asaba amafaranga menshi ntabwo asaba abakinnyi benshi beza ngo bakore nk'uko gwagera tubona afata nka Phil Foden ukabona umukinnyi mwiza, afata nka Gundogan wari waravunitse tuzi ko yanaretse umupira ukabona mugize umukinnyi mwiza. Ni nacyo kiri kuba kuri Nyirimana abeza basanzwe nyina ari beza bakinnyi basanzwe ari beza bavure biragaragara ko batari kumwiyumvamo kubera ko wenda bazi wenda shushushuziwe cyangwa se bazi wenda icyo bakorera ko hari umutoza gutoza wari umukinnyi mwiza sibyo Sada, ugasubira inyuma ugasanga rhythm warugezeho urafrenye cyangwa se usubira inyuma. So ngaya nguko rero twari tubikomoreje kuri Gisagara yatwaye kwanziye ko Nyirimana uretse Gisagara niyo atoza ubya munaniye tureke Gisagara iri ya mbere niho kuvuga ngo hano mu Rwanda niba utoza Bugesera kunaniye washaka gutoza Apele urumva bishoboka? Ntabwo bishoboka. Bugesera utoza nta musaruro ariko urashaka Apele ibintu bya robbing ntabwo bishoboka. Ko Nyirimana ni mubi wewe wanabisobanuye neza. Gisagara niyo ya mbere ntabwo agiye kubona akazi kubera ko ashoboye mu Kude agiye kubona akazi kubera ko hari inzira mbi. Nimeye mushaka nundi muntu ushaka kuyobya meya nundi muntu ushaka kuyobya meya kandi twahaye ubutumwa meya urumva meya atibeshya ariko icyiza gihari nuko abantu bo mu karere ka Gisagara batumva dukunda Gisagara ubutumwa bwabagezeho kubera inyenyeri zihari none si izo nyenyeri wazitakaza ntujye guhuzagurika nibyo kabisa ndabona mu kipe ifite abantu batanu batagomba kuburamo n'umwe abo ngabo yo bashaka yose niyo bamuvana amasezerano yarangiye yarayongereye ibiri. Aha. Tyson ni yagisinya ni mushya. Kavaro muho bwatsi. Messi. Uriya mugande wa mbarakabiri. Yitwa nde? Maringa. Maringa muho bwatsi. Niwe wabaye MVP nubundi. Uriya Sylvestre mwishyura. Sylvestre mwishyura nabo batanu abandi bose bikubishya. Abandi nabasanzwe. Ariko abo batanu gusavure gusavure ni team kazu. Nubwo abo bandi uta batagira kuri urwabo. Vore ni team niyo mpamvu ubona aba baramplasoma nyinshi sivuga ngo babasezerere oya ibi bivuga nabyumvise n'ubundi ntibatakazwe kandi bibeshye ugatakaza abo batanu ngo vore ngo ni ikipe abo bazakora ikipe ariko idafite imbaraga isanzwe nyine ngo arashaka kumwakira harya generasiyo n'umupira w'amaguru turabizi baramubwiye bati se ko ikipe yacu harimo abakinnyi bavuze ko uramutse uje uyijemo bazahita bayisohokamo banabisinye muri kontra birimo cyane niyo bagira ngo ndabeshye barebe kontra Sylvestre ibintu byanditsemo harimo ko Nyirimana akandagira muri Gisagara azara nawe zagenda iryo joro bamubajije avuga ngo iki Nyirimana bamubajije arambwira ngo bazagende bana ngo tuzakora ikipe y'abana niko yavuze ikipe twari ibikombe ugiye nibyo ari byandindi yabeshya Apele ngo ndindi ngo numutoza ngo avumureke uyu mupira wa Apele uwo mu kirere ndina nafunisha kabumbu ya chini Hesikore cha BJ. Aranza yiba karepa tu. Kini bose bakomeye ba Apele. Ngo azatoza abana Apele yagendira gwa. Mupira w'abaganda ukura mara. Ira gwa abaganda wa undi. Wantuza wa Deva. Y'abadage. Y'abajamani. Ngo mupira ngo bakina ngo ni mubi ngo barakina umupira ngo kwiruka. Umupira miremire ngo yibiruka ngo sivyo. Ni wa Bayern Munich. Uyu munsi nge numva ngo Apele ngo umunsi ngo irakina gapira keza. Kajya mu matsinda se. Ni keza ki Kigali kinyamirambo. Gapira keza. Apele kintu mu Bayern Munich yirukanye Pep Guardiola ikina gapira keza. Igeze muri demi finali inshuro eshatu. Bayern Munich yatsinze Barca ikina gapira keza ibitego umunani. Wewe ni dushaka gapira keza dushaka umupira ujye imbere utwara Champions League. Agapira ki Kigali wapi? Kuri abatwa Champions League badasizwe ni ikipe nimwe. Kandi Barca umunani bingaye. Ura no mpira Bayern Munich bashaka. Wihuta ujye imbere. Hari gapira keza kuri Apele. Kuva 95 kintu umupira kwiruka. Wamiri yasa nuko bakinaga. Uyu munsi rero ndindi yaraje abeshya Apele. 97 ikipe iragendira gwa irazere ira iradondoka. Erike Shimimana abakinnyi ngenderwaho. Abarafitanye amasindi Burundi nyirango bose yaraje arakubura bajya muri Kiyovu. Bambuje Maria bataka bakomeye. Bose bajya Kiyovu. Ngo gyewe ngo nzigisha abana zana bakarasira abanye secondaire zana ikipe iragendira gwa. Reyo nyirango ni nabwo yatsinze Apele bitanu huko. Bitanu bibiri. Urumva Apele igenda isubira inyuma pe. None uyu munsi arimo kubwira Gisagara ifite inyenyeri itwara ibikombe izo zarege ntizikoraho. Urumva noneho ayisenye abakomeye bigendere ngo zubake abana. Niba ashaka abana najye muri interesi kubera Apele yongeye gukomera igaruye amazina akomeye. Abo bakarasira abandi nini barabakiniye ngo bafite Imana ariko Apele yasubiye inyuma icyo gihe. Hakipe ikomeye itwara ibikombe bavuga ngo ujye kubaka abana. Abana bazamo bakiye bakeya
basanga bakuru ikipe ikomeye ariko niba abastari bakomeye batagushaka uje gusenya ikipe ho niba baravuga ngo abana barakina ariko ntibatwara irushanwa eh barakina pe ariko bagashimisha tribune ntibatwara irushanwa banacheza mchezo wa kufurahisha maraya ubundi niko basigaye babyita ubwo rero bivuze ko rero kuri Gisagara mahitamo na yabo ariko kuri Nyirimana ntekereza ko badakora amakosa mu gihe hari menyengo zirengera abakinnyi ba kontra bage basinye nizere ko icyatuma ahajya ari injyahuro yamaze no kwitanga mpamya ko biramutse ari merite nta nubwo akwiriye rwose no kujya kubasura oya yahaye yasubize mukunzi yabaye best server niwe umuseriveri wabaye wa mbere muri rushanwa niwe best server nyine best receiver yabaye na Jengo Olivier wa UVC ndaisaba service la best 7 ans cyangwa se umupasiri mwiza ataka Tyson niyo gisubizo wa Gisagara umukinyi wanje niyo gisubizo Samuel Tyson best broker yabaye twagira Yesu Emmy wa Rege best libero Rwigema Simeon ya ejo hari umupira bateye ari rampa MVP Rwigema Simeon wa Rege eh namu tipu tsitse uziko buri yakinye muri Kirehe muri Axe yes muri muri football izamuka ari yes habwo umuntu ndamushaka ndashaka abantu nkabo bagiye bakina indi mikino bakarangira bagiye mu yindi ya ikire izamuka Jean Paul Wimbabazi uri mu police eh kire izamuka yari muri Axe Rwigema Rwigema Simeon awe ejo ne twahuriye hano ra twahuriye hano eh yakinye muri Kirehe yabaye umuki defenseur muri Axe yarabaga guruka ariko icyo gihe nakinaga no muri Kirehe yavore eh guko nabyibutse yakinaga amakipe abiri Kirehe yavore ni Kirehe ya football Fitimana hari n'umukinnyi ukina muri APR ya basket y'abahungu witwa Yannick yakinnye muri Marine ya football Yannick ufite ibitego wirabura yakinnye muri Marine ya football abakinnyi ari usanga bafite imana zo gukina ibintu byinshi cyane ugasanga football n'undi mikino yakina Simeon rero yakinnye muri Axe ya Kirehe mbere yuko izamuka ubwo rero yabaye best liberon navuga kusigaye kubera ko abandi bona bagenda baduhuka gakiye gakiye.